bigaragara rero hangaha aroje biratwereka ko abashakari abari muri kategori y'abajene hanga aha turi muri kategori ya kumite yatangiye ku junior niho bakiri gukina nkuko bibona nkuko rero nari nabivuze hari cyo warumbajije bukanya kijyanye n'ibiro akenshi usanga muri karate mbere yuko iba olympic byabaga tutu kategori confondi nibyo bakinaga batitaye ku biro ugasanga bishobora no guteza ikibazo ko umuntu w'ibiro 80 akubise ingumu mu mwana w'ibiro 50 bishobora guteza ikibazo akaba ariyo mpamvu bagabanya mu makategori kugira ngo abantu bari mu biro biri bijya kungana bashobora kutagira icyo bangiza wenda kuri je nkingi ya contact niyo mpamvu rero bakina mu biro aha muri competition dufite hazakirwa munsi y'ibiro 50 aho u Rwanda rukaba runafitemo n'umukinnyi tukaba dufite munsi y'ibiro 60 tukaba dufite abafite munsi y'ibiro 70 ndetse dufite n'umu overweight umwe uri heje mu 8 nawe uzahagarira u Rwanda akaba yagira ikintu akora cyasiga umudari hano aroje ngira ngo usanzwe unamenyereye umukino uko turimo tubona aba bahungu byo barimo bakina ne technique zabo urabona ugerageje gusobanura wendi izi technique bimeze bite ngira ngo nkuko mubibona hari umu aka wambaye sentire y'umutuku hakaba na awo wambaye bre nkuko twabivuze ariko urabona ko ahanini muri je ya karate ni je ijyanye cyane na attention iyo umuntu ahubaguritse cyane arakubitwa kandi akaba yakubitwa mu buryo wenda budatanatanga n'amanota ariko bukamukasa iyo mpamvu ubona ko uyu muntu wambaye umutuku baramuhannye arbitre aramuhannye kuko arimo arahubagurika ibintu ari gukora ntago nabifata ariko urana ko amutsinze hari umugera muteye uyu w'umutuku atsinze akuze awo aho atsinze awo niyo mpavona ahise ahabwa amanota na arbitre aho rero uyu ari umugeri amuha umugeri ugira amanota abiri wo mu nda kuri kote ya yo mu gatuza kumanura kugera ku nda inota riba abiri yari ingumi abona inota rimwe ariko iyo umuntu abashije kugeza umugeri ku mutwe kuko nindi usanzwe ni ibintu biba bibigoranye ni ibintu exceptionnel ni ibintu exceptionnel iyo umuntu abashije kugeza adversaire umugeri ku mutwe ahita abona amanota atatu icyarimwe ibyo rero ibyo bivuze gukira uwagi ko auriya aka akubise mugenzi we awo umugeri wo mu nda agahita ahabwa amanota abiri bigaragara ko rero umuntu usi gupima cyane bigeri yo mu nda ushobora kwigukora umuntu utamenshi akaba yanatsinda cyane umuntu uzi gupima ariko cyane cyane umuntu ufite speed niwe uba uri gutsinda hano cyane kuko hari n'igihe butanguranwa hari n'igihe mushobora gukubitana ingumi urana ko hari igihe umwe ari kwataka ukabona babaye nk'abaterana ingumi bombi hari igihe bashobora gukubitana muri system arbitrage igezweho iyo bakubitanye muri speed imwe bose bagahurizamo bose bahabwa inota rimwe sobanure hariya tubonye musifuzi yegera abajije hariya asa naho hari icyo abasobanura hariya ni nk'iki yavugaga uyu hari fote ya contact hari fote bagira iyo umuntu afashe mugenzi we akamukomeza ntibyemewe ubundi muri mu mategeko ya karate uyu rero awo yafashe kuri kimono ya mugenzi we aramukurura amukuruye ubwo ni fote ya kategori ya mbere kuko hari n'amafote agira kategori hari amafote ya contact asanzwe nko gukubitana ku maguru hano gukubitana ibintu by'ibigingi ntago byemewe muri karate ibintu byo gukubitana ibintu bitemewe byose ntago bibiha amanota biba ari fote noneho no gufatana nabyo biba ari bibarirwa muri contact iyo umuntu akururanye baramuhana uyu rero yarakuranye ku nshuro ya kabiri niyo mpamvu abarbitre hari igihe arbitre ashobora kutibuka neza nk'amakosa uyu muntu afite
bakamurapera bavuza hari umu arbitre uri hano uri kuri kote wicaye imbere ngira ngo abakurikiye abakurikiye bari kumubona imbere yayo meza y'aba judge hari umu arbitre uri santara wicaye mu hagati afite sifre ararapera akibutsa akibutsa arbitre hagati arasifra gahita mubwira ati hari faute ya kategori ya mbere uyu muntu yakoze atushobora kuyimuhanira akamuhana hanyuma twagiye tubona ko hari igihe bakina iminota agera kuri 3 ubundi kona bigeje cyangwa munsi iyo countdown ikorwa ite harebwe iki countdown ubusanzwe abakobwa nibo bakina 2 minutes abahungu bo bakina iminota 3 iri kuri 1 minute